mwaravuga abavuza indimi ngo uratura ikiziriko warariye ihene, atura ubwo busambanyi bwawe no kwikinishiriza muri dushe. Ahantu nabaga nta dushe yahabaga, ntabwo rero waba uri umushonje ngo ugire nayo marari yo kwikinisha cyangwa se ubwo busa ibyo bijya mu bantu bafite umurengwe. Nuko ubwo rero narapfukamye ko baravuze ngo ntagire umuntu wongera kuvuga utarabanza kwatura, kubera amaso ya benshi ndapfukama n'Imana imbabarire gusambana no kwikinishiriza muri dushe. Ntabigeze ambwira ngo Imana ikubabare ngo aha ko Umwuka Wera wari guca hehe. Ni birebire n'abandi bantu zinagiye mura nabo, buri wese akanyegereza aho ngana. Nibwo naje kujya gusenga mu ishyamba, narakaye ndavuga ngeze mu ishyamba mu butayu mbwira Imana ni naravuga ngo ri cyangwa avuga wenda nkumva nanjye njemo ndatitiye, ndeba mu ijuru mbwira Imana ndi sintaha wenda unyicira hanga nanjye ndashaka kumereza Umwuka Wera. Namazemo iminsi 5 wenda narabivuze. Nuko mu munsi wa 5 mu masaha 6 imvura iragwa, igwa ari nyinshi iranyagira. Nyuma y'iminota nka 30 yaguye umwanya munini, birangiye izuba rirava. Mugende ikota gatotsi karaza, mukuza ndasinzira mbona umugabo wambaye ikanzu yera arambwira ngo akakanya haguruka utahe. Mba ndakangutse ndeba mu kirere nariko wa Mana we, Umwuka Wera waragushiranye, warebye nawe ukukonozaga ukansukaho ningira gutya kavuga ngo ri byibuze byonyine ngatinda aho nyice. Ako kanya mba ndongeye ndasinziriye. Mu gusinzira nanone muri uko gusinzira nanone nongera mbona icyobo kirekire kirimo umwotsi ucucumukamo w'umukara, mbona afatirije kutwatsi, mbona ngiye kukigwamo. Numva ijwi rimbwira ngo nanubu nturataha. Mba ndakangutse ndeba mu kirere tavuga niyo ni imitwe na Yakobo yanze kukurekura utaramuha umugisha. Bise menya yuko uri hano hantu, ntunkangishe gupfa nushaka kunyice, simva ahantu utamaye Umwuka Wera nanjye. Ubwo nuko ntago nongeye gusinzira, bwaciyemo akanya mbona abasore 3 mu ishyamba bameze nk'abanywara umugi, bankubise amaso nabo barikanga bagira ubwoba. Mu kugira ubwoba nanjye ariko ndikanga ndavuga ni wirushya baje kunsambanya. Nahise mfata agakapu nari mfite ndahaguruka ndataha no kuvuga ngo Umwami Yesu ndagiye. Ariko ngenda mbabaye kuko icyanjye ndakibonye Umwuka Wera. Nageze Nyabugogo mbura n'umugabo w'umudiyakoni asengera Nyarugenge w'umusaza ukuze, aransuhuza arambwira ngo uraho Gidiyoni we, kenda uko imbaraga zawe zingana. Nuko birangiye, nuko muruko yambwiraga gutyo ndamubwira nti ntubuze byose uranshinyaguriye. Arambaza ngo ubundi imbaraga uri gushaka nizo gukoza iki, nizo guterura ibyuma, nizo gukoza iki? Ndamubwira nti ntubuze byose uranshinyagura. Arambwira ngo wambaye ikirezi ntamenye uko kera, arambwira ngo wanyira 1/3 kizi kurimo. Nibuse rero muri iyo minsi naratashye, nibwo nagiye kubwiriza Kacyiru, dutaha dukesheje. Muri uyo mwaka wa 2012 nageze mu rugo mu masaa 3 z'ijoro, ubwo sinabyinjiramo. Nibwo narayimvuga ubutumwa mu mujyi wa Kigali, mu makabari, mu tubyiniro, mu mabuwate. Mu masaa 7 y'ijoro nibwo nisanze hari ya Kimihurura kuri buwate Cadillac. Ibyo ni ibintu ntakujyamo, ni birebire wenda muri yanga nagiye nsimbuka. Naravuze inda zirankomera, abantu baramwaza. Nazamuye isengesho rito cyane, buwate iraturika. Ariko mu magambo nakundaga, mu ijambo nari mfite nabwirizaga mu makabari ninjiragamo, ubundi abantu bikukaga kunsohora. Narangije kurivuga bakandwana no kunsohora muri buwate, ariko nayigezemo bararikaga nginjira n'umutima mwiza. Ni ijambo ryo muri Yeremiya igice cya 51 ku murongo wa 6 rivuga ngo nimuhunge muve muri Babuloni, umuntu wese akiza amagara ye, muticwa muhowe ibicumuro byaho, kuko ari igihe cyo guhora kuwiteka, agiye kuyitura ibihakwiriye. Iryo jambo ritabanzaga muri nge ngiye kuvuga, hazaga iryo ku muhanuzi bita Obadiya, agira igice kimwe ku murongo wa 15 muri Bibiliya. Ni ijambo rivuga ngo dore umunsi w'Uwiteka uraje, kandi uziye amahanga yose, uko wagenje niko uzagenzwa, ibyo wakoze bizagusubira ku mutwe. Nuko ubwo naravuze nyine, inda zirankomera, baramwaza ngo aramwaye, yabuze umugabo bamwe bakajya bazamura utumini bamwaza, banyambarira ubusa, abandi bakoma mu mashyi. Inda yazanzengurutse nyinshi yara kuri buwate. Nazamuye isengesho ritoya cyane, buwate biraturitse birahiye, umuriro uragurumana. Abari baraho bose ara kuri Cadillac baratangara, ati wa mugore burya ni umuhanuzi. Ati ni umuhanuzi, barwanira kundeba mu maso, ni birebire zinabyinjiramo. Nuko n'uburyo naje kugira ubwoba ngatekereza kwiruka.
mbona abantu bose bari kurwanira kundeba mu maso, mbona moto n'abamotari bari baraho, umumotari yicaye nahise nsimbuka mbanyuramo mfata moto nongura umumotari nturuhukire Nyabugogo. Umumotari yakije moto, abamotari bari baraho bose babazicayeho baratwometse turenzaho bita kwa Rastamene. Abamotari batangira kumpamagara ngumva mukozi w'Imana, ngo twebwe abamotari Imana iri kutuvuga iki, ngo natwe tubwire. Ngayo nguko ni birebire. Ahangaha nabwo hanyibutse ijambo ryo muri Yesaya 5:5 ku murongo wa 6 rivuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mu mwambaza kibari bugufi. Hari igihe abantu bifuza gushaka Imana nta gihe cyo kuyishaka, bari mu makuba, mu munezero Imana bakayitera umugongo. Turi no mu gihe abantu basigaye bavuga ngo mbese Imana ibaho koko. Ndababwiza ukuri, ibyo byose nagaye kagahenge, abantu bibagirwa Imana. Ariko iyo amakuba yaje nta utamenya Imana. Iyo abantu bageze mu kaga, urupfu rwabasatiriye, ibyago n'amakuba babigezemo, mu mazi abira, nta ubwirizwa Imana. Uwo ari we wese nawe yaba ari umupfumu usanga ari gusenga yambaza Imana, nta wambaza ibigirwamana. Nuko ngayo nguko mu nsengero hirya no hino maze nk'imyaka 2-3 bagiye kumenya no kubona inyigisho zawe. Nijya noneho watangiye kujya kwigisha mu buryo bw'ofisiye, abantu bakagutumira abandi bakakwakira. ubundi ivugabutumwa nditangirana Imana yatangiye kujya njyana mu nsengero nyuma y'itariki 20 mbatizwa mu kwezi kwa 6 2009. Imana yajyaga indwara ubwenge, naba mvuye gusenga nkumva ndagiye ngisanga ngeze ku rusengero, nagera nakwicara mu iteraniro ariko ngasanga Imana yavuze ngo uyu munsi ndizanira umukozi, cyane cyane nk'Inyarutarama yari yahatumye abahanuzi 3 ari gutye babwira ngo hano ndazana umukozi wanjye. Nuko icyo gihe hayoboraga Pasiteri Mbambara. Ubwo riziki najyaga kugira ahantu ngasanga Imana hari igihe yamvuzeho, cyangwa abadiyakoni bagahita banjyana imbere ku ruhimbi ngebuka bampaye ijambo ati tugezeho ijambo ry'Imana. Kubera ko natangiranye n'ubundi amagambo akomeye akarishye, kubyo byatumaga aho hari n'igihe abantu bavugaga ati umaze imyaka ingaho ukijijwe, ko turi kumva uri umuntu w'umwigisha ukuze. Nuko ariko buhoro buhoro, ariko noneho kumenyekana byaje nyuma ya 2012 aho Imana inkoreshereje kuri Cadillac. Ngitangira kuvuga ubuhamya bwa Cadillac niho natangiye kumenyekana cyane mu ntara z'iki gihugu, abantu bakagira amatsiko y'ubwo buhamya bakantumira hirya no hino no mu biterane. Ngayo nguko wenda mwambaza niba ari n'ikindi. Hari n'ibyavuzwe ko ubuhamya bwa Cadillac atari butabaye, ko hahiye kubera impanuka isanzwe. Ariko ngira ngo uwo munsi yahiye byaciye no ku makuru bavuga ko hanyuze umuhanuzi. Abanyamakuru bwabo barabyivugiye bitewe uko abantu babivugaga. Nuko kubw'ibyo rero ngira ngo hari n'umukristo naje kubona waseje bambe hari Gikondo mu Kigarama, ni umugabo nawe wakunda kujya mu kabyiniro ariko ngo icyo gihe yahise yihana. Ndumva nawe asigaye antangira ubuhamya kuko icyo gihe ngo yarambonye muri iryo joro. Nuko hari n'undi nasanze ibyumba w'umumotari yafashe umwanzuro kuva mu mujyi wa Kigali. Nuko ubwo rero ubwo ibyo abantu bakwemera batakwemera, nge nuko byagenze. Urumva ntabwo abantu washobora kubemeza bose, nge nuko byangendekeye. Sinzi wenda niba ari n'ikindi kibazo mwambaza. Hanyuma mu nyigisho zawe ukoreshamo amagambo akomeye, abantu benshi batinya inyigisho zawe. Urabivuga iki, biterwa n'iki? Impamvu nuko mvuga ibihuje n'ibyo badashaka, bigahuza n'ubuhanuzi Paulo yavuze ngo mu minsi y'imberuka abantu bazagwiza bigisha bahuje n'irari ryabo, ngo ntabwo bazihanganira inyigisho nzima. Kubw'ibyo rero kubwira ko umugore areka kwambara ubusa mini, umukobwa akiyubaka n'umuco mwiza w'Abanyarwanda, ndumva ntabamubwiye nabi. Kandi uretse natwe Abanyarwanda niba tubireba tukabigaya, sinzi ko Imana inezezwa n'umuntu wambaye ubusa kandi yamuhaye ubushobozi bwo kwambara akikwiza. Kubw'ibyo rero biri no mu nzira z'ubumaraye mu rwego rwo guteza bamwe amarari. Ubwo rezo nzira ni inzira zigoramye z'umwijima. Kubwira umuntu ngo areke gusambana kandi bimuryoheye, urumva ko tutakumvikana. Ukubwira umuntu ngo areke abagore abana bahiye amataye n'ibiki byose kandi yaribagiwe n'urugo rwe, ambona ngahaduye. Kubona umugabo agenda akamara amafaranga yose akayayogoza mu mupira w'amaguru, kwirirwa gusa agongera ngo ikipe yanjye
uretse ko abantu bamera nk'abana b'incuke, umwana niwe ubona imodoka ngo dore imodoka yanjye, dore moto yanjye, n'umuntu w'umugabo akumva ngo Manchester yanjye, kandi ntibamuzi ntabazi. Kumwumvisha ngo agarure ibitekerezo yatsinda mu rugo bakabura, cyangwa ntibahuze n'umugore bakanarwana, bijya bibaho, tujya tubyumva ni Kigali. Kumubwira ngo ave mu bintu bitamufitiye umumaro, kwirukanga inyuma y'umuyaga, we abavuga ngo bimutera umunezero gusa, ariko atareba izindi nyungu bimufitiye. Inshuro nyinshi abantu bararushyanya, uzarebe niyo umwana umukura mu rwondo hari igihe abona ko umugirira nabi. Hanyuma rero igihe ko nkurikije ubuhamya waduhaye usa naho uri mukuru ariko ntiwashatse umugabo, watubwira impamvu wenda icyabiteye n'iki cyabaye? Icya mbere mu buzima bwanjye, mama yankoreye ubugome bwinshi ntashobora kubwira abantu. Aka kanya yagiye ankorera utuntu twishi no kuntongera ko nzashaka imbwa. Icyo ni kimwe. Noneho kubera n'ibintu wacu bankoreraga mu buzima, hari ikintu naje kwibaza nkavuga ngo ndamutse shatse umugabo urugo rukambera rubi ntajyahe. Icyo nacyo kikantera ubwoba. Ikindi cyatumye ndashaka, ako ni kamwe. Muri kiliziya, mu rwego rwa kiliziya gatolika, bajyaga bavuga urutonde rw'abatagatifu. Cyagiye bavuga ngo Tereza mutagatifu dusabire, Janvier gutyo. Najyaga ndega amatwi padiri avuga amagambo nk'ayo, ngo numve ko yavugamo Riziki mutagatifu ngaheba, cyangwa se Chantal mutagatifu. Kuba izina ryanjye rivugaga mu matagatifu mu misa, cyane cyane nk'igihe cy'igisibo, byarambabazaga. Ngavuga ni nakora iki ngo ndebe ko nanjye nashyirwa mu rutonde rw'abatagatifu. Icyo rero nkumva ko ndamutse shatse nanone umugabo byatuma nagera ku rwego rw'abatagatifu. Twari utuntu hanini nka tubiri tw'ingenzi, kumva ko nshatse umugabo nubwo ntawe nashatse byabangamira inzira yanjye yo kugera ku rwego rw'abatagatifu. Mwumva uzabigeraho? Uzabigeraho? Urumva ubu narakijijwe, ubu ndaharanira ubwami bw'Imana, singira umukatolike ngo nzashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Ibyo byararangiye. Ikindi ni kenshi nakoranye n'Imana, Imana inangira umutima wanjye ikintu bita gushaka, yatuma ninjiramo ibintu by'urukundo. Hari n'igihe wenda suko wenda aho gatoya hari abasore bankunze, Imana ikajya imbwira ngo icyo ndeba ni umurimo wanjye, mvugiriza impanda mu gihugu, irukanga umbwirira abantu uko ngiye koza. Ubwo rero birumvikana ntago waba uri muri urwo rwego ngo utekereze ibyo ngibyo by'abagabo. Ntago nigeze ngira uruhare rwo kubitekereza no kubyinjiramo ibintu by'inkundo. Ni ukuvuga ngo wanafata umwanzuro ko ntabyo uzakora? Ibyo ngibyo bizwi n'Imana. Kuko none se ubuzima ndimo, Imana igenda intungura, inkorera amasiripurize. Ibyo gushaka cyangwa se kudashaka, yarambwiye ngo ibyo byose biri mu kuboko kwanjye, uko nagushaka niko nakugenza. Nta ruhare ukikifiteho. Irambwira ngo nzagukoresha uko nshaka, nimba ishaka nzagushyingira, nimba ishaka kandi irambwira ngo ntuzambaze ngo urakora ibiki, nzakora uko nshaka ku buzima bwawe. Ubwo rero aho ngaho nta gisubizo nabona ntanga, kuko ndi mu maboko y'Imana. Yambwiye ngo ndi so, ndi nyoko, ndi inshuti yawe, ndi umuvandimwe wawe, ujye umbonamo byose. Mu gihe wasenze ujye uza imbere yanjye wisanzura nk'uko umwana yisanzura ku mubyeyi. Nuko ngayo nguko. Hari inyigisho wigeze gutambutsa mu minsi yashize wibaza uburyo igihugu kirimo abarokore benshi, ariko Bralirwa ikaba idahomba, donc abamwe bariyongera, inzoga ntizibura banywe. Ukibaza impamvu nyine ubwo burokore bw'abo bantu buri hehe? Ese ntabwo abantu wenda bashobora kuba batekereza yuko ari kampanye y'ibinyobwa bya Bralirwa cyangwa izindi bisembuye, si na Bralirwa gusa n'ibindi? Wenda Bralirwa niyo nifashishije, ariko siyo yonyine ikora inzoga. Hari n'izindi twumva no kwa Nyirangarama, ibiki byose bose barenga bakora inzoga. Kandi ikibazo nibajije n'undi wese yakibaza, kuko iyo ndebye abantu babatizwa buri mwaka, kuki nta mpinduka? Kuki dufite mu maraporo none ng'itorero ryacu rya Pentecote mu gihugu, wenda bakoze amaraporo babona abakristo bagera muri 2 miliyo, abakristo bagera muri 2 miliyoni, kandi igihe basoreye ayo matangazo muri 2 miliyoni niko abantu barushijeho kwiyongera mu gukizwa. None ngewe mu bitekerezo byanjye nkibaza ngo ni gute dufite abantu bakijijwe barenga 2 miliyoni, kuki